Uko bisanzwe turabizi ko tubategura ibintu bitandukanye. Yes, tugeze mu gasantere ka Kabaya, akarere ka Ngororero, West Province. Tuhasanze umuhanzi ucuranga igicurangisho gakondo. Yes, tuwe na bakwita nde mu muhanzi? Amazina banyita King Love. King Love. King Love ni umuhanzi ukizamuka, ugishaka kugira ngo azamure umuziki gakondo, umuziki nyarwanda. Ese umuziki gakondo, injyana yo gucuranga, injyana icyo gikoresho ukoresha bacyita ngo iki? Iki gikoresho bacyita iningiri. Bacyita iningiri. Iningiri umaze igihe kingana gite uyicuranga? Maze imyaka 12. Umaze imyaka 12, bivuge ngo watangiye kuyicuranga uri umwana mutoya cyane. Zamani kabisa. Noneho hari nk'uturirimbo ujya ubasha gucuranga muri iyi ningiri yawe, abantu bakishima? Yego. Ucuranga nk'indirimbo zijyanye n'iki? Zijyanye n'urukundo, zijyanye n'amateka, zijyanye n'iki indirimbo ucuranga? Biterwa n'insanganyamatsiko nanditse. Acuranga nyine indirimbo zitandukanye bitewe n'uburyo nanditse, indirimbo zo kwibohora, iz'ubuzima, iz'urukundo, biterwa nyine tu. Ese ubwo ngubwo nk'abantu bari hano hafi yawe, ushobora kuba uvuga ati: "Reka mbashyiremo aka karimbo, ndabizi ko abantu iyo ngacuranze abantu barishima cyane," ukaba wafata nk'indirimbo imwe muri izo ndirimbo ukaba wayidushyiraho tukaba twayumva? Cyane. Yes. Ningiri we, ningiri we, amakuru yawe ni meza? Yego, urakoze. Ndagira ngo ni ukuri kw'Imana, ni ukuri kw'Imana, byose ni mu mutwe, byose ni mu mutwe. Nimwumve umuziki bacurangire, mbaririmbire. Ubu nirinze kwiba, nirinda gusaba, nihangira umurimo wambeshaho. Benshi barambona bakanyibazaho, bakaseka, abandi bakanyamagana. Waseka utaseka, uzirikane ko byose ari mu mutwe. Umubyeyi uruta abandi Paul Kagame atubwira ko twakwihangira umurimo, bwaba ubuhinzi cyangwa ubworozi. Bikore wivuye inyuma, kuko ejo hazaza bizakugoboka. Noneho izo ngiyo ni indirimbo nziza cyane, birumvikanamo ko ushima ubuyobozi, bikumvikanamo ko iyi ndirimbo irimo kubwira abantu ngo byose ni mu mutwe, nibatekereze babashe kuba bamenya icyo gukora, kuko burya iyo ubwiye umuntu ngo nareke kwiba, agomba gukoresha mu mutwe, kuko umutwe Imana yawuduhaye kugira ngo tuwukoreshe mu gutekereza. Ntabwo Imana yawuduhaye umutwe kugira ngo tuyikoreze imizigo. Ni nabyo byiza cyane aho ngaho uba waratekereje cyane, ugahura n'abandi bantu bakakumvisha yenda ibitekerezo. Ese ubwo ujya ukunda kuganira n'abantu b'abasaza? Cyane. Nkunda kuganira n'abasaza, kuko n'ibi ngibi mbikura ku basaza. Njye munye mu myaka ndi umwana, ariko mu bitekerezo ndi umusaza. Niyo mpamvu nasigasiye umuco nyarwanda. Ibi niho nkaba mbikura nyine kuri sogokuru wanjye. Sogokuru wawe yacurangaga iningiri cyane? Sogokuru wanjye yacurangaga iningiri, akoresha ibikoresho gakondo. Yarangije arambwira ati: "Rero umuhungu wanjye, wowe uzakomeze usigasire umuco nyarwanda." Ubundi kenshi ibi bintu tumenyereye ko bikora abantu b'abasaza. Kubona umusore nkanjye w'umujeni ndi gucuranga iningiri nyine ni ibintu biba bitumvikana cyane, abantu baraseka ati: "Ibiki n'iki?" Ariko ngewe nyine kubera ko umusaza ambwiye ko ugomba gusigasira umuco nyarwanda, nta soni biba binteye, mbikora mbikunze, kandi mbavuga ati: "Iyi gakondo izandenza n'imipaka." Yes, byumvikana ko yashobora kuba yarabikubwiye, akabiguhamo nk'umurage kugira ngo uzajye ubikora, unamenya ko ari we wabikubwiye ngo uzajye ubikora. Yabiguhaye nk'umurage ngo uzajye ubikora. Uyu ni umurage yampaye, ariko uyu ni umurage mwiza wo gusigasira umuco nyarwanda, urabyumva? Yes, byumvikanemo rero ko nubwo ari ugusigasira umuco, nawe uba wigisha abandi umuco. Ntukajye, ubundi bavuga ngo nta murimo utera isoni, ahubwo umuntu aterwa isoni n'ibyo akora. Ni byiza cyane rero kuba wowe ubwawe warahisemo kuba aho kugira ngo wibe ukajya ucuranga iningiri. Nk'ubu ngubu wenda turahuye, n'iyo ucuranze hari abaguha 100, hari abaguha 300, ariko ubu ngubu wenda singuhaye menshi cyane, ni aya fanta. Ese ubwo waba uhuye n'umuntu ukabona aguhaye nk'ikiganiro, ukabona wamuvanira mwaho? Ngo duha akandi karirimbo noneho rero tukumva akaririmbo kakarimo yenda n'ubundi butumwa. Ese aho ngaho ubanza ugakoza ako gacurangisho kawe, haba hariho iki? Hano ni Ni ukuvuga ngo hari igihe haba hagiyeho utwanda ahangaha. Urabanza ugahanagura. Nkabanza nkahanagura. Urabanza ugahanagura. Ngo duha akarimbo noneho kandi. Tariki ya 4 muri Nyakanga, umucyo waviriye igihugu cyacu, tubona umutekano turaboka, turabikesha ingabo z'u Rwanda. Tariki ya 4 muri Nyakanga, umucyo waviriye igihugu cyacu, tubona umutekano turaboka, turabikesha ingabo z'u Rwanda. Ingabo z'u Rwanda, ingabo z'u Rwanda, impande zose wararwanya uratsinda, natwe Banyarwanda tuzahora tugushima. Ingabo z'u Rwanda, ingabo z'u Rwanda, impande zose wararwanya uratsinda, natwe Banyarwanda tuzahora tugushima. Mwaduhaye urugero rwiza, mwaduhaye urugero rwiza, n'abanyamahanga nabo barabizi, uru Rwanda rwacu n'ukuri ruragendwa. Mwaduhaye urugero rwiza, mwaduhaye urugero rwiza, n'abanyamahanga nabo barabizi, uru Rwanda rwacu n'ukuri ruragendwa. Ingabo z'u Rwanda, ingabo z'u Rwanda, impande zose wararwanya uratsinda, natwe Banyarwanda tuzahora tugushima. Nimureke mbabwire uru Rwanda rwacu, nimureke mbabwire uru Rwanda rwacu, rwarukije umwijima none umucyo urahari, turabikesha ingabo z'u Rwanda. Gisagara Huye wararwanya uratsinda, Nyanza Ruhango wararwanya uratsinda, Muhanga na Kamonyi wararwanya uratsinda, ugeze i Kigali umuriro waratse, impande zose wararwanya uratsinda, natwe Banyarwanda tuzahora tugushima. Ningiriwe, amakuru yawe ni meza, yego urakoze Imana, ni ukuri kw'Imana. Yes, noneho rero Nibyo TV rero nubwo ikubonye ikakubona hano mu gasantere kakabaya, turakubonye turakwishimiye, niyo mpamvu tugiranye ikiganiro. Ese hari igihe umuntu aba afite kuba abakeneye nk'inkunga, akeneye nk'abamufasha, ari ukuntu ushobora kuba wowe ubwawe urimo kuzamuka, ariko bibaye byiza biba byiza univuge contact yawe kugira ngo umuntu uzareba iki kiganiro tugiranye aha ngaha, kugira ngo niyumva ifite ububasha bwo kuba yagufasha ku buryo yanagutera inkunga. Nimero yawe ni kangahe? Vuga cyane. 07944427. Yes, rero nkanjye mu Nibyo TV nifuje kugira ngo nkumenyeshe ko ubu ngubu ngiye gufata ikintu cyawe nyishyire online, abakibona bakumva barakwishimiye, bashobora kugutera inkunga, nangwa nawe ukaba umuhanzi n'abandi ukaba umusitari. Byo urakoze cyane. Wowe uze gukurikira Nibyo TV Rwanda uri buze kubona ikiganiro cyawe. Urakoze cyane. Peace and love. Ese ko ndi kubona iningiri yawe Rayon Sport, waba ufana Rayon Sport? Ufana Rayon Sport? Uri muri Rayon Sport? Noneho bivuge ngo nguhuje n'uriya mu fanatisme cyane wa Rayon Sport, ushobora kuba wazi uhimba indirimbo za Rayon Sport ukazajya ujya muri stade. Byaba ari ibindi. Yes, noneho ubwo ngubwo nawe ukaba ufite iningiri yanditseho Rayon Sport gusa. Uzayikorere Rayon Sport, ubwo ngubwo nimero yawe kubera ko nyifite, iwanyu ni Butare. Uri umwana wo mu Rukari. Ari i Nyanza aho bibera umurenge wa Busasamana. Umurenge wa Busasamana. Ahantu wageze gute yanga kwazo? Mu gutega indege nyine. Wateze indege nawe uraza. Ibisabya. Wiga uriga se? Nakoze stroke muri ya mwaka. Ariko ndateganya gusubira ku macike nyine. Ariko ushobora kuba yenda hari impamvu zaba zarabiteye zatumye yenda udakomeza bitewe ni nawe ntabwo uri gufata amani imihanda n'iki ntabwo uri ndi kubyumva, ariko Imana ikorohereze. Kandi buriya rero nubwo tugira ikiganiro birashoboka ko kirarebwa n'abantu bakomeye cyane, abantu batandukanye. Urebe Nibyo TV Rwanda, urabona ikiganiro cyawe na postinga saa moya kuri YouTube urakibona. Urakoze cyane. Ni Nibyo TV Rwanda. Urakoze cyane kandi umunsi mwiza. Sawa. Amahoro y'Imana abane nawe. Sawa.